Museveni yigeze kubwira BBC ko kuva yavuka atararya ifi, inkoko cyangwa se ingurube. Ati: "Ntabwo njya ndya amafi kubera ko mba mbona ameze nk'inzoka." Ati: "Sinjya ndya inkoko kubera ko mba mbona uziriye utahagarara wemye." Ati: "Sindya n'ingurube." Ati: "Biriya bintu mukunda, njye ntabwo nkunda kubirya." Kutarya amafi n'inkoko, Museveni ashobora kuba bikomora kuri se Amos Kaguta, witabye Imana afite imyaka 96, atararya na rimwe icyitwa amafi n'inkoko. Icyakora Museveni ahuje na se gukunda igikoma cy'uburo, ndetse ngo kiri mu byo kunywa akunda cyane nyuma y'amata. Museveni yigeze kuvuga ko se Amos Kaguta yigeze guha abakoloni b'Abongereza igikoma cy'uburo, ngo barakinywa bikomba iminwa. Ikinyamakuru Daily Monitor mu 2021 cyatangaje ko buri gihe Museveni iyo agiye hanze, ni ukuvuga mu mahanga, ngo yijyanira umutetsi we bwite n'ibyo agomba kuzarya kugera agarutse muri Uganda. Iyo yitabiriye inama, ibyo bateka muri izo nama ngo ntabwo ajya abirya, arya ibyo umutetsi we yamuteguriye. Ikigaragaza ko Museveni yitondera cyane ibyo arya, mu kwezi kwa gatanu mu 2025, ibijyanye n'abamutekera byateje impaka mu Nteko Ishinga Amategeko. Umudepite witwa Ibrahim Semuju Nganda, utajya urya iminwa mu Nteko Ishinga Amategeko ya Uganda, yibajije uburyo ku rutonde rw'abakozi bo muri perezidanse bari bazaniwe mu Nteko Ishinga Amategeko ngo barwemeze hagaragaragaho abatetsi 92. Ati: "Perezida wacu afite abatetsi 92 bamutekera. Urebye urutonde rw'abakozi bose ba perezidanse ukarusesengura, usanga ikintu kiri ku isonga ari ukurya cyane no kuruhuka cyane. N'amahoteli manini nka Serena na Sheraton ntabwo wayasangana umubare ungana gutya w'abatetsi." Ati: "Perezida wacu yaba arya inshuro zingana iki ku munsi ku buryo akenera abatetsi 92?"